izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo umuvandimwe. Nk'abagenzi bagana mu ijuru, haleluya. Nk'abagenzi bagana mu ijuru, haleluya. Nk'abagenzi bagana mu ijuru, haleluya. Bakunze aho bajya kandi bahishimiye, turacyaganira ku maturo, haleluya. Aya maturo rero uko tugenda tuyaganiraho, ntabwo ari bya bindi by'abagenzi babuze icyo bakora bicara bakaryongora. Kuryongora ni ukuvuga ibintu bidafite umumaro. Ntabwo ari byo turimo rero. Twebwe turi kureba uburyo twavugurura imigenderanire yacu natwe ubwacu, birumvikana n'Imana nanone, haleluya. Kuko urukundo ruzahera kuri twebwe rujya ku bandi. Banza wikunde, uzabona gukunda mugenzi wawe. Ubanze ukunda Imana yawe, nako banza wikunde uzabone no gukunda Imana. Kuko nukuri nubona nukunda Imana, wenda reka turebe ufatiye ku rugero rw'uko wikunda, nabwo hari igipimo gikomeye uzaba ufite. Reka tuvuge nko ku maturo, ari nayo tumaze iminsi nyine tuganiraho. Nugirirwa ubuntu umuvandimwe bwo gukunda Imana nk'uko wikunda, uzaba ugira amahirwe. Ubundi twakagombye gukunda Imana kurusha byose. Niko n'ijambo ry'Imana ridusaba, gukunda Imana kuruta byose. None rero twebwe twaje gusanga byose bitatworohera. None Nyagasani arakubwira ati none woreka nkorohereze. Basi nkunda nk'uko wikunda. Nabyo biratugora, kuko no mu gutanga amaturo Imana idusaba 1/10 ikaduha 9 by'icumi. None ugasanga na 1/10 cyatubereye ikibazo. Urumva rero ntabwo dukunda Imana nk'uko twikunda. Njyewe ndikunze nihaye 9/10. Imana ikambwira iti basi noneho mpa 1/10 naryo rikananira. Ubwo se mba nkunze Imana nk'uko nikunda kweri? None niba nakunze Imana yampaye byose, ndibuze gukunda mugenzi wanjye ne? Ahubwo uribuze mugenzi wanjye wari bunsabe ku byo mfite, kandi Imana yampaye byose mfite. Mugenzi wanjye we arashaka kurya ku byo Imana yampaye. Ubwo urumva biribuze koroha, biragoye. Tujye rero mu gutanga amaturo. Turi mu maturo, tumaze iminsi tuyaganiraho, tuyamazemo igihe. Ariko nyamara impamvu Nyagasani abashaka kugira ngo tuganire umwanya muremure, abagira ngo tujijuke, duhuguke, tumenye ibitureba, haleluya. Kandi abantu benshi usanga avuga ngo ariko ubundi ngo gutanga amaturo ngo ntago ari iby'abagatolika, undi ngo ngewe ngo narayatanze, ngo ayo natanze arahagije. Hari mu Kristo duherutse kuganira, arambwira aterega ati ngewe misa ntabwo zikinshishikaza, ati nize mu seminari, ati numvise misa nyinshi. Ubwo rero umuntu utekereza gutyo arayoba, arajijwa, kuko nta gihe na kimwe tuzabona ko Imana twayihaye umwanya uhagije. Kuko nta na rimwe yigeze ivuga ngo nanjye ngo nabahaye umwuka w'igihe gihagije, ngo narabatabaye bihagije, ngo ngiye kuba ndekeye aho. Reka da, ihora idutabara, ihora iturengera, haleluya, haleluya, ihora ivugurura ubwiza bwacu kuri yo. Niyiba uvugurura, kuko twebwe ntabwo twabishobora. Ku ijambo ry'Imana rambwira ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Ngiye ntabwo nabyishoboza, ariko nanone kugira ngo anshoboze nuko mba namugiye imbere, nkavuga nti Nyagasani nyamara ngewe ndashaka kunshoboza, haleluya. Reka rero tumwirukire. Nukuri njya mbivuga kandi ndi kubisubiramo, ku gihe cya Yezu hari impumyi nyinshi, ku gihe cya Yezu hari ibimuga byinshi, ariko ntabwo bose bahagurutse. Ntabwo impumyi zose zahumutse. Abahumutse ni bande? Nabemeraga ko bahumye bakagenda bagasanga Yezu, bakamubwira bati ubishatse wantabara. Yesu akamubwira ati bikugendekere nk'uko ubyizera, bikaba, haleluya. Uwo yabwiye ati bikugendekere nk'uko ubyizera ntibibe, nuko yabaga adafite uko kwizera. Kandi utagufite ntiyirukiraga Yesu. Ni ukuvuga ngo hakiza abantu benshi, indwara nyinshi zirakira, ariko si zose. Twumvikane, iyo bavuga ngo byinshi cyangwa byose, ni amagambo biratandukanye. Ntabwo Bibiliya ivuga ngo nuko indwara zose zo mu gihe cya Yezu ngo zirakira zirarangira. Oya, hari abantu bakomezaga kurwara, ariko abirukiraga Yezu bose, haleluya, yarabakizaga. N'uyu munsi rero indwara zacu zirakira bavandimwe, ubumuga bwacu burakira bavandimwe. Ahubwo ikibazo twebwe ntabwo dufite amaso yo kubibona, haleluya. Yezu rero akambwira ati mbwirira abana banjye bihangane. Nukuri yambwiye ngo ambara umwambaro wo kwihangana, nukuri Yezu arahari, haleluya.
abantu benshi muri audio Yezu arambwira ngo ubambwirire yuko nagiye nkora ku bibazo byabo. Nukuri Yezu yambwiye, yantumye ku bantu benshi cyane. Ubu rero ngewe nakira ibyifuzo binyuranye. Nukuvuga rero ngo kenshi na kenshi nshobora kuba namenye ngo runaka ni ufite ikibazo iki n'iki, ariko Yezu muri iki gitondo, haleluya, ndi gukora izi audio, Yezu yangendereye mbere yuko nzikora, arambwira ati umbwirira abana banjye ko amasengesho yabo nayumvise. Haleluya. Kandi ku bibazo byabo ndi kubikoraho. Arambwira ati ku buryo bw'umwihariko umbwirira ababyeyi bari kurizwa n'abana babo. Nukuri amazina yanyu ntabwo nyibuka abavandimwe, hari ubwo mba nibuka ngo wenda ni runaka, ariko ndibuka ababyeyi bafite ibibazo by'abana. Abo ngabo Yezu yambwiye ngo mbabwire nukuri ngo muhumurizwa aje gukora kuri ayo madosi. Abana bananiye ababyeyi, hari ababyeyi bakomeza kumbwira bati hari umubyeyi wambwiye ko umwana we amukubita. Ubwo rero uwo mwana ugasanga ararwana n'abandi, ugasanga umwana arashaka gukubita ababyeyi, ugasanga n'umwana umeze nabi. Nubwo mba nibuka izina ryo wabimbwe, ariko icyo cyifuzo ndagifite mu mutima, kandi uko Yezu aje ndakimuha. Uwo rero Yezu yambwiye ngo mubwire ko iyo dosiye yakozweho, nukuri Yezu Kristo yayikozeho. Abandi bana Yezu yambwiye yakozeho, hari abana bagiye mu biyobyabwenge bibabaje ababyeyi cyane. Abo ngabo Yezu yambwiye ngo aje kubikoraho. Hari abana bagiye muri za homosexualité, ugasanga umwana wamuhaye uburere bwa kibyeyi, wamutoje ibishoboka byose kugira ngo umwana muzima, ariko yarangiza we agafata inzira igiye muri ibyo biyobyabwenge bimeze gutyo. Ibyo byaduka by'uyu munsi Yezu yambwiye ngo wirira mubyeyi, ngo iyo dosiye ntikigufasheho. Umwana wamuhaye icyo wagombaga kumuha, ibisigaye ntabwo ari wowe uzabibazwa. Tuza. Haleluya. Yezu yambwiye ngo mbwire abantu ngo mutuze, imitima yanyu nituze. Ambwira ku mubyeyi nanone warwaje umwana yakoze accident, noneho rero umwana agira ikibazo cya mashwari. Uwo we rwose Yezu yamumbwiye nijoro, arambwira turiya mwana naramukijije. Ibyo bari kubona ni ibyo bizagenda bikira buhoro buhoro, ariko uriya mwana naramukijije kuko umwana yarageze mu gihe cyo gupfa. Yageze mu rupfu rwose, arungurukayo aragaruka. Yezu rero yambwiye ko yakijije abantu, ariko ugenda akiza ntabwo ari ukuvuga ngo wenda birarangiye. Abo ntavuga nimugire ngo byarapfuye n'ibyafashwe, ahubwo abo yambwiye ngewe niba ndi kuvuga, yambwiye cyane cyane ababyeyi bari kuririra abana babo. Niba uri umubyeyi uri muri izi audio, haleluya, uri umubyeyi ukaba waraririye umwana muri izi audio, nukuri umwana wawe umenye ko Yezu yamukozeho. Icyo ngicyo yambwiye ati nagikozeho. Ikindi Yezu yambwiye yakozeho ni ababyeyi bari kuririra abana babo, abana babuze urubyaro, cyangwa se abana bari kwiririra ubwabo kubera ko babuze urubyaro. Abo ngabo Yezu yambwiye ati naho batarubona bose, ariko hari abo maze gukorera ibitangaza, kandi bizakomeza abasigaye, n'abasigaye bagakomeza kundangamira. Nukuvuga ngo ku kibazo cy'urubyaro Yezu yatanze abana, nukuri yatanze abana, kandi abana b'umugisha. Haleluya. Yezu yatanze abana b'umugisha, yabimbwiye nukuri ngewe ibyo mvuga nibyo Yezu yambwiye, ntago ari byo ndi guhimba. Haleluya. Unukuri muri iki gitondo cyo kuwa mbere, haleluya, ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2019, Yezu Kristo yaje aransanga, arambwira ati mbwirira abana banjye. Ariko mu by'ukuri nubwo yabimbwiye mu gitondo akabinyibutsa, nabirayemo kuko guhera nijoro nibwo atangiye kujya nganiriza ambwira abantu yakijije, ariko mu gitondo arambwira ati cyo bambwirire. Naraye rero mwiyerekwa ry'abantu Yezu yakijije. Yezu rero yakijije abantu. Hari umumama wambwiye ati unsabire cyane kuko nge bantaye hanze n'abana banjye simfite aho nerekeza. Uwo nguwo rero Yezu yambwiye ngo mubwire ngo aje gukora kuri iyo dosiye. Haleluya. Ntabwo azazerera, ntabwo azarya ubusa, ntabwo azangara, kuko yamenye Yezu. Haleluya. Hari umuntu wamaye icyifuzo, arambwira ati ubukene buranyishe, mfite ibiryo nakabaye nkoresha, ariko byaranze byose, byarahagaze, se kibi yarabiboshye. Afata imodoka arayiboha, imodoka ibura akazi,
afata mbese ubuzima bwose buraboshye ubu ngubu. Uwo muvandimwe ahantu ari mu mubabaro wo gusonza, kandi nyamara afite imodoka yakabaye imwinjiriza. uwo nawe Yesu yambwiye ngo mubwire ngo ibyo byakozweho. Haleluya, haleluya. hari abantu bari barimo gucuruza ntibigende, byaranze akambwira ati nsengera rwose basi Imana ime naho nerekeza ubu bucuruzi, kuko basi mboyine n'ababugura. ibyo ngibyo Yesu yabikozeho. hari abantu bafite amadeni, abo mfite ngewe babashije kumbwira ntago ari benshi. ni ukuvuga ngo hari umuvandimwe umwe, n'amazina ye ngewe ndayibuka, umuvandimwe turi kumwe muri audio. mu minsi ishize yari yambwiye ati bari bagiye kumfunga kubera ideni afitiye umuntu. uwo muvandimwe rwose Yesu yambwiye ngo mubwire ngo iyo dosiye yagiye kuyikoraho kandi ubwishyu burabonetse. Haleluya. uwo muvandimwe ariyumva, kubera ko yarambwiye ati hasigayemo, yari afite ideni rigeze nko kuri miliyoni hari n'igice cyangwa miliyoni na 700, ariko baramufunga bakaba bamukojeje hirya no hino. arambwiye ati abana ntibakiga. mbese ibyo byose Yesu yambwiye ati mubwire ko nje kubikoraho. Haleluya. abantu bararushye rero, bararushye benshi cyane, bararushye benshi, ariko Yesu Kristo aje gukora ku bibazo by'ababyeyi n'abana, aje gukora ku bibazo by'abantu bafite amadeni, aje gukora ku bibazo by'abantu bafite abadonko babuze urubyaro. hari haleluya, hari n'abandi Yesu Kristo aje gukoraho bafite indwara, ariko za ndwara zidasobanutse. hari nk'umuntu ugenda akajya kwa muganga bagasanga ni negatifu kandi amerewe nabi. izo ni indwara ziri guterwa n'imyuka mibi. izo ngizo rero za karande zo mu miryango n'abadayimoni bakomeza kugenda batugenderera bashaka kugira ngo batukuremo abahumeka babice. abo ngabo rero Yesu Kristo yambwiye ati muzababohesha rozari, musenge cyane, bazabohwa mu izina rya Yesu, byose bizarangira. nuko rero Yesu ambwira ko abantu barwaye indwara mbese zitafitiwe, zidasobanutse. abo ngabo rero Yesu yambwiye ati abo ngabo bambwire ko nje kubakoraho. hari n'abantu bari barwaye indwara y'ubwoba, guhora uhahamutse, akantu kose ukumva kaguteye ubwoba. bakubwira ngo shobuja araguhamagaye, wenda tuvuge niba uri umukozi ukumva uratitiye, ibyuya bikaba biraje kandi wenda atagiye no kukubwira ikintu kibi. ubwo bwoba rero ni abadayimoni babugutera bwo guhora utitira. abo ngabo rero Yesu nabo yabakoze. hari abandi bantu rero Yesu yambwiye agiye gukiza kandi burundu, abantu bari barahambiriwe n'ikintu cyitwa gutanga amaturo kubera inzitizi zinyuranye bari bafite. abo ngabo Yesu rero aje kubabohora. ko yambwiye ati iyi nyigisho y'amaturo irimo kugenda ibohora abantu benshi, guhera rero ku cyemezo uwo muntu yafashe, nanjye ngiye kumugirira neza. ni ukuvuga ngo hari abantu bumvise izi nyigisho baravuga bati tugiye guhinduka. none rero Nyagasani Yesu arambwira ngo abo bafashe icyo cyemezo cyo kuvuga ngo ngiye guhinduka ntangire gutanga amaturo, Yesu yabahaye umugisha. ariko kandi n'icyo abasaba ni ukutava ku izima. Haleluya. kutava ku izima, kutarekura cya cyemezo wari wafashe ngo ukirambike hasi. Haleluya. ngo ukirambike hasi. abantu Yesu yambwiye ati abantu barwaye indwara yo kwiyemeza kubera ko bumvise, bakamera nka wa muriro w'amashara. umuriro w'amashara cyangwa w'impapuro, uzafata urupapuro urushyireho akambi, ruraka cyane, ariko mu kanya gato ruba rwazimye, kandi rwamara kuzima ugasanga rwose nta n'ivu rusize. arambwira ati ntabwo nshaka ubwo bushyuhe bwihuse, ndashaka ko muba nk'inkwi za zindi zikomeza zikaka, zigakomeza kwaka, zakashira igihe hari umuriro. Haleluya. umuriro ukomeze wake. Haleluya. umuriro. Haleluya. umuriro wo gutanga amaturo ukomeze wenyegezwe wake neza, buhoro ariko neza. Haleluya. abandi bantu rero Yesu yambwiye agiye gukoraho ni abagabo bafite abagore babo bari muri izi audio. hari abagabo benshi, akabwira umugore ati sinshaka yuko wumva izi nyigisho turi kumwe. hari abandi abagabo cyane njyabo Yesu yanyeretse ni abagabo bafite ibibazo
byo kutumvikana n'abagore kubera Imana. Ugasanga umugabo wenda ntabwo yumva icyitwa gutura, ugasanga umugabo ntabwo yumva icyitwa gusenga. Abo ngabo rero Yesu yambwiye ngo agiye gukora ku mitima yabo. Birumvikana ntabwo yakiza abagabo ngo areke abagore, n'abagore Yesu agiye kubakoraho bafite ibibazo byo kutumvikana n'abagabo, kuko hari aho usanga umugabo yumva ijambo ry'Imana ariko umugore atarishaka. Ni hakeya ariko ahenshi hahari Yesu Kristo aje kuhakora, niko yambwiye. Ngewe rero ubu ndatumitse, ikintu nkoze ni ukuvuga ibyo yambwiye kugira ngo mbigushyikirize, kandi yongeye arambwira ngo ntimutekereze ko ndi kure yanyu. Haleluya, haleluya, Yesu, haleluya. Ntabwo ari kure, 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 ari kumwe natwe. Hari umuvandimwe, haleluya, hari umuvandimwe Yesu yambwiye yakoze ku buryo bw'umwihariko, umuvandimwe wahemukiwe n'urushako. Uyu munsi akaba arwaye ikintu kimeze nk'agahinda, kakandi kagiye kumujyana muri turoma. Yesu yambwiye ngo mubwire ngo ibyo ngibyo abikuyeho, agiye kumuha kureba muri pozitifu, kuko muvandimwe umusaya we wagiye muri negatifu, agahora abona ibintu Imana itakoze, agahora abona ibintu uwo muvandimwe we, mbese muri make agahora ababajwe, afite agahinda k'uwo muvandimwe we. Ibyo ngibyo rero Yesu yambwiye ngo aje kubimukuriraho, aje kubimukuraho, agiye kumwereka pozitifu, kuko burya se ikibi yakweretse negatifu burya ushobora no kwiyahura. Yesu rero azanye pozitifu kugira ngo ariyo ashyira imbere y'uwo muntu. Ni ukuvuga pozitifu ni iki? Ni ukuvuga ko agiye kumuha kubona ibyiza, agiye kumuha kureba mu cyerekezo cyiza cyo gutabarwa, cyo guhumuka, cy'ibyo Imana yamukoreye. Ko se kibi ajya agira gutya akibagiza ibyiza abantu ibyiza Imana yabakoreye, noneho bagahera mu kintu cy'agahinda n'umubabaro, cya kindi gituma umuntu ahora mu maganya kandi yaragiriwe neza. Se kibi rero umeze gutyo, iyo akuboheye muri ako kazitiro, aba ashaka no kugira ngo uzagere igihe cyo kwiyahura. Ni nawe utera abantu za trauma, ugasanga umuntu yabaye deprime. Mu bihugu byateye imbere tuvuga ngo umuntu yarwaye depression, bikitwa ko ari indwara nk'izindi. Ntabwo ari byo. Abadayimoni baba bashaka kugira ngo uwo muntu atakaze credibility ye. Ni ukuvuga ngo iyo wamaze kurwara indwara nk'iyo, nta n'umuntu uba ukizeye ibyo uvuga. Niyo uvuze ikintu baravuga bati wa muntu se ntabwo muzi ko ari ku miti, burya yabaye deprime. Ugasanga wabaye ikintu kiri aho ngaho, kandi Imana yari yarakwihereye ubuzima buzima. Ibyo rero Nyagasani yambwiye ngo aje kubikoraho. Hari umuvandimwe, haleluya, hari umuvandimwe Yesu yambwiye ngo agiye guha umugisha ku buryo bw'umwihariko. Abo ngewe nukuri reka mbabwire bavandimwe, ndabivuga muri rusange kugira ngo bise naho bidutera ishyaka ryo gukorera Kristo, ariko abo ku giti cyabo ngewe ndaza kuwenda arabo nzibuze kujya nibuka nkababwira, kuko Yesu arabambwira akananyereka n'amasura yabo. Uwo muvandimwe rero Yesu yambwiye ngo mubwire ngo ibyo wigomwe uharanira ikuzo ryanjye, ngo nanjye nzabikugarurira inshuro 100. Ubwo rero abo bavandimwe bagenda nyine, nukuri mu gutanga hari umuntu utanga atitangiriye itama, mu gufasha hari umuntu ufasha Yesu atagombye kubara ngo nejo narafashije, ahubwo akiyanga ubwe, mbese akigomwa, hakabaho kwibabaza. Uwibabaza rero kugira ngo Yesu ikuzo rye rikomeze ryamamare. Yesu yambwiye ati nanjye nzamukorera igikorwa kijyanye nuko nawe ubwe yibabaje kandi akankorera. Ni benshi rero Yesu yakijije. Niba utiyumva muri abo ngabo, ntugire ngo Yesu yarakwibagiwe, ahubwo ni igihe gikomeye cyo kugira ngo dukomeze dusenge, twongera amasengesho. N'ukuri Yesu yabimbwiye, arambwira ngo nje gukiza abantu benshi cyane. N'ukuri muri izi audio harimo benshi cyane. Hari abafite amatelefone, hari abatayafite wenda, ariko upfa kuba urivuga uti izi audio rwose ndazumva, cyangwa se irijwi ry'umumararungu Marie Louise nawe naba ntaryumvise, numva ko hari ikintu nabuze. Ni ukuvuga ngo ngewe Yesu abo yambwiye n'abantu maho, ntabwo ari ukuvuga ko ari ngewe Yesu Kristo akoreye icyo gitangaza wenda njyenyine, ngo wenda ngo abutumwaho. Hari n'abandi bumva inyigisho hirya no hino, nabo Yesu azajya batumaho abigisha babo, ariko ngewe yambwiye ati abubwira wowe
nibo ngutumyeho. Ubwo rero bavandimwe, abo nabwiye ni ukuri Nyagasani Yezu yambwiye ngo mbabwire ngo aje gukora ibitangaza no kubereka yuko ijambo rye ritigeze ribora cyangwa ngo ripfire mu kanwa kacu. Haleluya, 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 amina. Muvandimwe, byumve kandi wihatire kubishyira mu bikorwa, wumve ko Nyagasani haleluya agukunda kandi agufiteho umugambi mwiza. Wihatire gushyira mu bikorwa ijambo rye icyo rigusaba, kuko iyo nukora icyo agusaba nawe azakora icyo umusaba. Haleluya. Yezu rero yambwiye ngo nkubwire, ni ukuri nuzinduka ugiye kumushaka nawe aragusanga. Haleluya, haleluya, haleluya. Nuhaguruka ugiye gushaka Kristo nawe azahaguruka gusanga. Haleluya, amina. Nubwo tugikomeza rero inyigisho ku maturo, ariko Yezu yambwiye atumbwirira abana banjye. Ubwo ndi gutumika rero. Haleluya. Nukuri nawe uri umwana wa Yezu, uri umwana wa Yezu, uri umwana wa Yezu. Yambwiye rero ngo bambwirire ngo ndabakunda kandi ndabarinze, ngo nubwo muba mubona ibintu bikomeye kuri mwebwe, ngo ariko ndi kumwe namwe kandi ndi mu ruhande rwanyu. Haleluya. Niko Yezu yambwiye ngo nkubwire muvandimwe. Ubwo rero ndatumitse. Yambwiye rero ku bibazo biriho cyane, ibibazo by'ubukene, ibibazo byo gucika intege, ibibazo byo kwiheba. Ibyo byose rero yambwiye ko ari dayimoni irimo kugenda ibitera abantu, na Antikristo uri kugenda atera abantu, agenda bamaramo intege, agenda banamura, agenda bakuramo agatege bari bifitemo kugira ngo abashe kubakoresha ibyo ashaka. Ariko arambwira ati uzihangana kugeza ku ndunduro wo niwe uzarokoka. Kandi arambwira ngo muhumure bana banjye, ntabwo mu gihe gikomeye nzabatererana, nzabaha agafu gakeya n'utuvuta dukeya nk'awa mupfakazi w'Iserabuta, ariko muzagahorana. Ntabwo muzatunga byinshi bya bindi bizabatera kwibagirwa aho mwavuye, ariko ntimuzabura n'ibibatunga ku buryo muzageraho gusabiriza. Niko yambwiye. Nyamara niko yambwiye, ngewe ndi kukubwira ibyo Yezu yambwiye, ngo ntabwo muzigera mugeraho gusabiriza cyangwa kwasamira Bayali ngo ibahe. Ntimuzageraho kwiba amaturo, ntimuzageraho kwiba imigati y'umumuriko, ntimuzageraho kwiba inyama zatambiwe ibigirwamana, nzabarinda. Ariko kandi ntimuzageraho kurengwa ngo mwibagirwe aho mwavuye. Nuko yambwiye. Abagendana na Kristo bose ntabwo bazigera bagera ku rwego rwo kurengwa, ariko ntibazanambara ubusa. Arambwira rero ngo buri wese mubwire anezezwe n'ibyo afite, buri wese anezezwe n'aho ari, kubera ko atari impanuka yahamushyize. Haleluya. Ubwo butumwa rero Yezu yabumbwiye, arangije arambwira ati ubumpera abana banjye. Birumvikana haleluya, ababwumva bakabushyira mu bikorwa, abo ngabo barahirwa. Hari abatazabwumva, ariko abatazabwumva ntago batureba. Muvandimwe, niba wabwumvise ukavuga uti ubu butumwa rwose buranyurura umutima, ndumva nezerewe. Haleluya. N'ubwawe rero. Hari abantu bafite imishinga rwose igakorwa, ariko yagera hagati ikikubita hasi. Yezu yambwiye ngo hindura ururimi, hindukiza ururimi rwawe, nuvuga ururimi rwo mu ijuru umushinga wawe uragenda. Abubakaga umunara wa Babeli bageze hagati bananiranwa kumvikana, nuko umunara birahagarara, ubwubatsi burahagarara, kandi buhagarara icyo bari biyemeje kitaragerwaho. None rero icyo Nyagasani akubwira, vana ubwibone n'ubwirasi mu mishinga yawe, vanamo ubusambo no kwikunda mu mishinga yawe, ureke Imana yo mu ijuru ari gukorera umushinga. Umunara uzawubaka buhoro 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 buhoro, ariko uzagera mu bushorishori. Ariko wa wundi wirukira kurushanwa avuga ati reka nzamuke vuba vuba vuba, uwo nguwo ntabwo bizamworohera kuzamuka. Muri byose rero
dushyire Yezu hagati y'ibyo dukora byose. Yezu yongeye kunyibutsa umuntu uri kubaka etaje. Umuntu uri kubaka etaje, hari inkingi z'ibyuma bagenda bashyiramo bahagarika. Izo nkingi z'ibyuma rero akaba arizo ziba zikomeye, ari nazo zubatseho ya etaje. Bakayigeza mu bushorishori aho bashaka, ariko ihagaze ku nkingi z'ibyuma. Kandi izo nkingi zigenda zikomera bitewe n'uko umuntu yumva ashaka kubaka. Yezu rero arambwira ati, nawe fata izo nkingi z'ibyuma ushaka kubakaho etaje yawe zibe njyewe. Ngira izo nkingi ndabyemera, unshyire au centre y'ibintu byawe byose, mbese muri make byose bibe muri Yezu. Niko yambwiye, bibe muri Yezu, hanyuma Yezu umureke ari we ubikora byose. Haleluya. Ikindi kigereranyo Yezu yampaye ni cy'urubuto rwa avoka. Urubuto rwa avoka rubamo indani muri avoka. Nta nubwo iyo ubonye avoka uhita urubona, ariko ruba rurimo. Ariko iyo iguye ahantu ikabora, rwa rubuto ni rwo ruzamuka rukabyara indi avoka. Kuko cya kindi cy'inyuma kibaye ikiribwa, kibaye nk'umubiri wa avoka, icyo ngicyo kimaze gushya burya kirarangira, kiraribwa, niko kamaro kacyo. Ariko wa mutima yavoka, rwa rubuto rw'imbere nirwo ruzavamo, akandi kazazamuka kazavamo igiti cy'inganzamarumbo kizera za avoka nyinshi cyane. Arambwira ati, niwemera nkakubera urufatiro rwa byose, niwemera akaba ari njyewe uyobora intambwe zawe zose, ntabwo uzigera upfa, ntabwo uzigera ubora. Uzabora umubiri, ariko mu mutima hazazamuka urundi rubuto rukomeye cyane. Haleluya, haleluya. Kandi buriya hari za avoka ziryoha cyane, noneho ukumva wifuza kuyitunga. Iyo uyitunze rero urayifata, ukayifata rwa rubuto rwa avoka ukunda, ukajya kurutera ahantu. Urwo rubuto rero kera ruzavamo urundi rubuto, maze ya avoka izaba, iyo wateye, izaba isa na ya yindi wakundaga wakuye hantu. Ndizera yuko biri kumvikana. Noneho no kuvuga ngo urwo rubuto rwiza rwakomeje kwera imbuto nziza, kandi rwavuye wenda ku kabuto kamwe kari muri avoka indani. Aho rero niwe Yezu yambwiye ati, niwemera nkakubera urufatiro muri byose, ntabwo uzigera upfa, ntabwo uzigera ubora, ahubwo haleluya, uzazuka, ahubwo uzavamo. Haleluya, amena, haleluya. Hari avoka imwe, haleluya, haleluya. Hari avoka imwe yariwe, umubiri wa avoka wariwe, ibishishwa byajugunywe, umubiri uraribwa, ariko urubuto ruraterwa, ruzamukamo ikindi giti cy'inganzamarumbo, cyera imbuto nyinshi, kandi abasigaye bararya baranezerwa, ndetse n'abandi baza kugama munsi y'icyo giti. Arambwira ngo, nguko uko umukiranutsi azahora ameze, ijambo ryanjye ntirizatuma ubora. Haleluya. Niwemera ko nkubera urubuto, ukemera ko nkubera ifatiro, haleluya, uzahora umeze neza, kandi nawe uzaterwa, uzaba igiti cyiza cyera imbuto nziza, abantu bazakomeza kukotaho ijambo ryiza. Bityo rero twemere bavandimwe, iyi mvugo ivuga ko nta wa Kristo upfa. Oya, kwa Kristo nta rupfa, ahubwo kwa Kristo ni ubuzima buhoraho iteka. Haleluya. Kuko wamenye Kristo aragenda akajya mu gitaka, ariko muri we hakazamuka rya jambo, muri we haba harimo urwo rubuto rwiza rugiye kugemekwa ahandi hantu, rukazavamo igiti cy'inganzamarumbo. Icyo giti kigakomeza n'abandi bakajya baryaho imbuto zacyo zigahora zibaryoheye, nguko uko ijambo rya Kristo ridashobora kuzapfira cyangwa ngo ripfubire muri twebwe. Haleluya. Nyamara ariko nubwo hariho za avoka nyinshi, ntabwo ariko zose zimera. Bitabaye ibyo, igihugu cyaba cyuzuye za avoka, kuko iziribwa ni nyinshi. Iyo rero wemeye ko Kristo akubera urufatiro, uzaba nka avoka nziza yamaze kuribwa, urubuto rwayo rwaterwa rukazamuka. Ariko niwanga ko Kristo akubera urufatiro, uzamera nka avoka mbi yamaze kuribwa, batera urubuto rwayo rukabora. Uzamera nka avoka mbi ifite amazi,
bajya kurya bagasanga yuzuye amazi n'abishye bakajugunya. Yitwa voka ariko ntiryoshye. Yezu yamaye ikigereranyo cya voka, arambwira ati uretse na voka n'izindi mbuto zose, burya imbuto zazo ntabwo uzibona inyuma. Amacunga afite imbuto, indimu zifitemo imbuto, ariko imbuto zazo ntabwo uzibona inyuma, uzibona iyo usatuye urwo rubuto. Haleluya. Ibanga rero ni muri twebwe imbere. Haleluya. Ntago avoka yirwa iririmba ngo reka nubwo mundeba ngo mfite urubuto imbere. Niyo yiguze hari igihe uvuga se ifite akabuto gato cyangwa ifite urubuto runini, ntabwo ubizi, ahubwo wowe ugura avoka ukabuzi ko byanze bikunze ari mu rubuto kuko ruba rurimo. Arambwira rero ngo abakristo bifitemo ubuzima. Haleluya. Abakristo bifitemo ubuzima, kandi buriya ziriya mbuto zose iyo ufashe ziriya mbuto zazo zirimo imbere ukazitera, nizo zivamo ingemwe. Muvandimwe umva, mu minsi ishize nagiye kubona mbona mu rugo rwanjye hameze watermelon. Meloni hano ziraribwa pe, mfite abana bazikunda, nanjye ubwanjye ndazikunda, ariko nubwo tuzirya gutyo imbuto zazo ntago zose zameze, ariko hari akabuto kamwe kaguye karamera. Haleluya. Bakabuto kamwe rero ni ukuvuga ngo meloni zose ntago zameze, ariko harimo urwameze. Bikwereka yuko rwa rubuto rwa watermelon urutera cyangwa se urujugunya ahantu rukazabamo urugemwe. Muri iyi minsi iwanjye himejeje uruyuzi. Ntabwo nzi ngo rwavuye mu kihe gihaza, kuko nzi ko mu gihaza habamo inzuzi, ariko inzuzi zose buryo uziteye ahantu ntabwo ariko zimera, harimo izimera n'izitamera. Uruyuzi rero rwarimejeje, nkaba ntazi ngo ni uruhe rubuto twateye, ariko ikiri cyo nuko hari urwaguye aho hantu rukaba rwarakomeje. Ni ukuvuga ngo mu gihaza harimo inzuzi, kandi izo nzuzi nizo zivamo ikindi gihaza. Ubwo rero igihaza, uruyuzi ruri iwanjye rwamaze kugaba amashami hirya no hino, kandi rugiye kwera, kandi ruburya ruba rwaturutse ku kayuzi kamwe, akabuto kamwe k'uruyuzi tanga kiriya giti cyagiye kikagaba amashami hirya no hino, none kuri buri mashami ugasanga ari ibindi bihaza byinshi. Nguko uko ijambo ry'Imana ritazigera ripfira muri twebwe, nguko uko aho Kristo yageze hatazigera huma, nguko uko Nyagasana azakomeza kugobora abe akanabagoborera ibibatunga, nguko ameze urwo ruyuzi rwimejeje rukaba rwageze hirya no hino. Turi kurya ibisusa, turi kurya ibihaza, ariko kandi ntawateye urwo ruyuzi. Nuko uvuga iki? Nuko byanze bikunze hari uruyuzi, hari igihaza twariye inzuzi zacyo zigwa aho hantu. Icyo nashakaga kuvuga kandi icyo Nyagasani yanyeretse, yambwiye ngo imbere ya buri muntu, muri muntu harimo ubugingo, muri buri muntu harimo igishobora gutanga ubuzima, ariko nitutakirera neza ngo tugishakire ubutaka bwiza, tugishakire aho kiba, ntabwo kizakura. Muri buri muntu harimo ubugingo. Haleluya. Nta muntu waremewe kurimbuka. Haleluya. Nta muntu waremewe gupfa. Muri buri muntu harimo ubugingo, ariko kandi ubwo bugingo buzabyara bitewe nuko ba nyirabyo bazabyitwaramo. Haleluya. Ni ukuvuga ngo watermelon ni nyinshi zariwaha, ibihaza ni byinshi byariwaha, hari avoka nyinshi zariwaha, ariko ngira igiti kimwe cya avoka. Hari mbese muri make hari ibishyimbo byinshi umuntu agenda agatera, ariko hakamera bimwe ibindi bikabura. Icyo rero Nyagasani Yezu yambwiye kandi gikomeye, ni uko ijambo yatuje muri twebwe ritazigera ripfa, kandi muvandimwe nushaka kuribagarira ngo ribyare rizabyara. Yezu arambwira ati rero kora ko wemeye kumvugira, nanjye nzakomeza kukuvugira. Haleluya. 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 Arambwira ati rero haleluya, niwigwa mukankorera nanjye nzagukorera. Haleluya. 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 Umva muvandimwe wanjye nkunda, Kristo ni umwami w'abami. Haleluya. Haleluya. Kristo ni umwami w'abami. Haleluya. Ni nyiri ingoma zose z'isi, ariko nawe ajya avuga ati mwana wanjye, haleluya, niwemera kunkorera nanjye nzagukorera. Haleluya.
muvandimwe uri iki? Urinde kugira ngo Kristo yuname ku birenge byawe aguhanagure. Haleluya. Muvandimwe uri iki? Muvandimwe urinde. Muvandimwe ufite iki? Uri iki cyatuma Kristo yemera kunamira wowe? Haleluya. Turi ubusa. Haleluya, turi ubusa. Ariko Kristo aravuga ati niwemera kuba mu byanjye nanjye nzaba mu byawe. Haleluya. Ati nawe mu banyiringira uzakorwa n'isoni. Haleluya. Nzabatabara kandi nzabarengera, nzabahumuriza kandi nzakomeza ngendane namwe. Haleluya. Aho wenda twakwanga kumva amagambo y'Uhoraho tuzaba mu muvumo, ariko nituyumvira tuzaba mu mugisha. Haleluya. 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 Kristo nyirimitsindo. Haleluya. Reka tukuyoboke kuko ni haleluya, ni wowe, ni wowe. Haleluya. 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 Shimwa Yesu. Shimura Imana yo gushimura, Imana yo kubahura, Imana yo kuratwa. Haleluya. Yesu uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza. Ingoma yawe ntizigera ihanguka, ntizavaho, ntuzabura abakuyoboka mwami wanjye, kuko ingoma yawe ari ingoma y'urukundo, ingoma y'ubugwaneza, ingoma y'impuhwe, ingoma y'amahoro. Haleluya. Natwe rero abakumenye nyir'ubutagatifu mwiza, twiyemeje kugukorera. Haleluya. Tuzagenda mu ntambwe zawe. Haleluya. Ariko turagusaba ngo dushoboze mwami, muri iyi si tugoye cyane, muri iyi si turuhije cyane, tubere ikiramiro. Haleluya. Tubere inkingi ya mwamba, tugufateho mwami maze dukomere. Sekibi ari gushaka kwigarurira benshi, aragenda bayobya akoresheje ibintu byinshi afite mu ntoki. Ibyo ngibyo rero bikasa naho bidutwara ubwenge kubera ko tumeze nk'abana. Arabikoresha bikaba nk'ubuhenda abana, tugatibya agaciro twari dufite. Uri umwami ubuziraherezo, dutabare mwami mwiza. Turagushaka, turagukunda Yezu, turashaka kuba bawe, ariko isi iratugoye. Yezu mwiza, turwanirire, turwanirire, dushoboze. Kristo muzima, dushoboze. Turagushaka, imitima yacu iragushaka, ariko imibiri yacu ifite intege nkeya. Yezu mwiza, ngwino uturane natwe, ngwino ugendane natwe, ngwino uvugane natwe, ngwino ubane natwe. Kandi nk'abigishwa bawe turakubwiye ngo gumana natwe kuko umunsi uciye ikibu. Haleluya. Dore ijoro riraje, umunsi ucuza umwijima. Kristo gumana natwe, gumana natwe, utuyobore inzira y'ukuri. Gumana natwe, utwiyoborere, utwibwirire, utwigishirize. Haleluya. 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 Yezu turagukunda, nubwo turabanyantege nke, ariko turagukunda mwami mwiza. Haleluya. Turashaka kuguhoza agahinda uterwa n'abakwanga, turashaka kuguhoza agahinda uterwa n'abaguhinyura, turashaka kuguhoza Yezu umubabaro uterwa nuko umutima wawe wadukunze bitagira urugero, ari twebwe tukakwitura inabi. Ni twebwe wa muryango wawe, uvuga uti muryango wanjye nagutwaye iki? Icyo se nakubabajeho ni ikihe? Ngaho nsubiza, ni twebwe. Yezu tubabarira ibicumuro byacu kandi uturinde umuriro w'iteka. Haleluya. Tubabarire ibicumuro byacu kandi uturinde umuriro w'iteka. Tubabarire ibicumuro byacu kandi uturinde umuriro w'iteka. Haleluya. Igarurire roho z'abantu bose.
haleluya, zigarurire zibi zawe, amahanga yose akwiyoboke, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, turi benshi, maze ubabariraho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose. haleluya, urakoze nyagasani Yezu. Shimwa Yezu. Ibitambo nagutambira si byo bikubabaje, ninjye musizo za kunyura, igitambo kinyura Imana n'icy'umutima wicuza, Imana ntinyura umutima uwiyoroshya, Nyagasani duhe kugira umutima mushya, Nyagasani dushyiremo n'ubwenge bushya, Mana yanjye ndemamo umutima usukuye, maze ungaruremo roho itajegajega, ntunjugunye kure y'uruhanga rwawe, kandi ntunyunurire roho y'ubutagatifu bwawe, nkomorera ibyishimo by'agakiza kawe, maze unkomereshe roho ubutanguha, nanjye nzatoza abanyabyaha amategeko yawe, maze abayobye bakugarukire. Yesu, Nyagasani duhe kugira umutima mushya, Nyagasani dushyiremo n'ubwenge bushya. Yesu we, duhe kugira umutima mushya, umutima umeze nk'ibuye utuvemo, twe gutanga amaturo dupima, twe gutanga amaturo dutugera, kuko haratubwiye ngo uhoraho wawe ngo ntumupimira, natwe rero twe kugupimira ku maturo, utuvuge ngo ejo twatanze 1/10 ngo birahagije, kandi wowe utatwima 1/10, utatwima. Yezu mwiza wanjye, urakoze cyane, urakoze ko wumvise gusenga kwacu, urakoze ko wakijije benshi mu bo turi kumwe, urakoze ko ijambo ryawe ritigeze rigwa ku gasi muri twebwe, ahubwo ririmo kugenda ryera imbuto nyinshi, kandi warakoze kundinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Yezu, hari aho nageze ngira ngo ntago nzongera kuvuga, ariko ndagushima ko wampaye kongera kuvuga nkaba ndi muzima. Haleluya, ndagushimye, urakoze Nyagasani Yezu. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.